Mbarushimana Mabra avuga ko yavunikiye umugongo mu kigo kigorora muco Chihuahua ni nyuma yo gutwarwana na bagenzi be bakuwe mu kabari mu mwaka w'2020 agateshwa umugore n'abana batatu nyuma yo kuvunikira umugongo muri iki kigo akaba yaragiye kuvuzwa asezererwa adakize umugore aza kumuta nyuma yo kubona ko amugaye kuri ubu akaba ahangayikijwe n'imibereho abanyemo n'abana be kukuretse no kuba barataye ishuri atanabona ibibatunga byoroshye akavuga ko yatereranywe n'akarere ka Gasabo yari yashyizwe mu maboko yako badufatiye hano epfo batujyana muri wawa bamaje kutujyana wawa turagenda turakora tube batubwira yuko tugiye guhanura imyembe y'abastaff tumaje kujya guhanura ndagurira ndahanuka ashiye ku mugongo bambwira yuko bazamvuza ntibamvuza bangiza ku gisenyi bamaje kugiza ku gisenyi bana baramvuza aho ngo aho ku gisenyi bangiza shehashika sinzi uko byagenze baramwe ngo akarere ngo niko kazabijyamo akarere sinzi uko byagenze akarere ntikangira icyo kambwira na nubu ngubu narategereje ndaho ngaho umugore yarantaye abana bose bishwe n'inzara akarere kambwira ko kazamfasha buri gihe nanditse n'urupapuro tugeza ku kumurenge umurenge ntiwagira icyo umubwira na nubu ngubu nyine badufatiye hari amuhepfo mu kabari kwa turi abantu benshi babagabo ntabwo ari njye nyine hanyuma uri wa umuryango wawe wari ubayeho se gute wari uriho umugore yari agihari atarana umugore yagutaye ryari hashije amezi atanu wapi rwo urusengero nirwo bagira neza bakamfasha icyifuzo ni uko bagira bakambuza Abaturanyi b'uyu muryango nabo bavuga ko ubayeho nabi ariho bahera basaba leta kuba yawugoboka yari muzima rwose nta burwayi yari afite bundi afite abana batatu nta buzima afite mwese buriya hari ubuzima afite umuntu ugendera mu kagare ni nk'imana mbese ibiragiriye naho ubundi nta kindi afite yabashoboza cyabatunga biriwe gufashwa kuko ari ikimuga kidahaguruka yari umuntu wigendera uko abantu dukoranye akabyizina we akayikora ubona nta burwayi afite tugiye kubona agarutse tubona aje ameze kuriya ubwo akaba afite utwana dutatu ukabona twaba tubayeho nabi kuko mbere yatugenderaga akaba atakitugendera ubwo rero tukabona nka leta igira ikintu yamufasha umugore we yamutaye nyuma y'uko agarutse nyine yamutaye nyuma y'uko agarutse abonye abaye kuriya ahita muta mu nzu ahita yigenda umugore ntabwo muzi aho ari ntawamenya ahantu ari abayeho nabi kuba afite abana batatu adashobora wenda ukuntu abahahira kandi bose nta n'umwe wiga kubona rero umuntu abayeho kuriya ni ibintu bibabaje cyane kurya nyine biba bigoye to nta kundi leta ni uko yamuvugira ubuvugizi ikamufasha abana bakabarihirira bakajya bamenya n'ukuntu babaho Dr Nshimiyimana Jean Damascene umuyobozi w'ikigo kigororamuco Chihuahua yemeza ko koko uyu Mbarushimana Mabra yavunitse ubwo yagororerwaga muri iki kigo ariko ko basabye akarere ka Gasabo gukomeza gufasha uyu muryango nyuma yo kugeza umurwayi mu bitaro bya CHUK ndetse ngo bawuhuje n'ubuyobozi bw'akarere uwo Mbarushimana yaje wa koko noneho uhari ibiti by'imyembe ajya kwiba ibiti by'imyembe arahanuka bamuzana ku kigo nderabuzima cyacu bagerageza kumuvura noneho bamujyana ku bitaro bya Gisenyi kugira ngo barebe noneho nabo baramufasha bamutransfera muri CHUK ubwo birumvikana ko bagomba kubimenyesha umubyeyi cyangwa se umuryango umwe mu bagize umuryango papa we araza aramureba ariko kubera ko cyari ntuzi ari ikibazo cyagomba gukurikiranwa igihe kirekire ubuyobozi bw'ikigo cyacu bwamenyesheje akarere kuko uwo musaza yavuze ko atishoboye rwose ko n'amatike yo gukomeza za CHUK ntabwo yari kubiyabona njyewe ubwanjye n'igihe wigiriye ku karere ka Gasabo nabonanye n'umuyobozi wa bone guverinance noneho tuzanira umudamu ushinzwe ibintu biri sosho undi hamwe n'uwo musaza papa nyine wa Mbarushimana papa we nyine bamutuma inzandiko zizerekana yuko atishoboye kuko niyo kondisiyo bavugaga bati kugira ngo tugufashe ni uko inzego z'ibanze zigaragaza ko utishoboye kandi ndumva byari mu nzira nziza kereka niba baragezeho bakabihagarika iyo bongera bakatubwira tukongera tukabafasha genda ni no kwigira
kugera kuri ako karere ntise ko uyu muntu ko namubashikirije ko mutamufashije. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo ngo twumve impamvu muzi yatumye umuryango utereranwa ku buryo n'abana batakiga, nyamara bari barawakiriye ntibyadukundira, ubwo bazagira icyo batangaza kuri iki kibazo tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha. Ibarushimwe bihoki Kevin Christian, BTN TV I Kigali. Kirya kigo cyo kwa Kabuga numva bise navuga ngo iki ntago gikwiriye. Ni bamwe mu babyeyi bo mu bice bye bitandukanye bafite abana babo bagiye batwarwa mu bigo by'igororamuco bitandukanye, ariko bakabanza kunyuzwa mu kigo cya Trans Center gerere kwa Kabuga kuri ubu baratabaza. Bagaragaza yuko ibi bigo ntacyo byigeze bimarira abana babo usibye kubavunagura ndetse no kubangiza nk'uko bamwe mu bo twaganire bagiye babidutangariza. Ubwo ikibazo ikibazo tuba dufite nk'uko guko iyo batwaye umwana gutyo gera afite imyitwarire myiza, urumva umwana ahita agorama. Urumva umwana hitagira imyitwarire mibi, ntago ya myitwarire myiza yarafite ntago yongera ngayigumana, ahubwo amira nk'ikihebe kubera ubuzima aba yarahuye nabwo. Iki igituma dukeka yuko abana iyo bavuye kwa Kabuga bagarukwa kamera nk'ibyihebe n'ukuntu babafata abana ngo barakubitwa ubucubwira, barakubitwa buri munsi, barakubitwa buri munota buri sagonda. Nk'uwo mwana waje uri mu rugo barayi bakiye ni mugoroba, ubu nyina yagiye kumugurira imiti yo kunywa kubera iki? Kubera ngo munda. Kandi bo bahakana ko badakubitwa. Ah papa, umva barakubitwa. Nimbe mugira ngo ndababeshye. Muri karitsiye hari abana bo babiri bari ku. Sibyo? Hari uwo bita Muzungu. Muzungu na mubu nyina. Arimo aramuha imiti umwana ntagashobora kwirukanka nk'uko abandi bana bakwiruka, asa n'uwahinamiranye. Sibyo? Bari kurwarira mu zawe ntweri, bari kwanduramo indwara zitandukanye. Abajyayo hari abavayo, hari abajyayo bagahinduka, hari n'abajyayo ugasangaje ariko akunda bikomeye cyane. Umuntu akaba umwana akaba afite se na nyina bakaba batanabanye neza, yanave wawa agasanga n'ubundi ntibabanye neza, agahita asubira mu mama arinara epfo kuri maze kiriya kigo cyavaho. Kuko ntago ibintu bari kudukorera nk'ababyeyi ntago bidushimisha. Sibafashe umwana w'umuntu, ntago bazi ngo umwana w'umuntu yifashe gutya muri karitsiye. Ku murongo wa telefoni kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe igororamuco mu Rwanda Bwana Mufruke Fred, maze adusubiza ko kuba bamwe mu bana batajya bahinduka. Ntabwo bivuze yuko byose kubyifuza ijana ku ijana bigeraho, cyane cyane yuko baba bafite n'ibibazo bindi bikomeye cyane kuruta n'uburyo bundi buhari bwo kubafasha. Urugero usanga hari abafite ibibazo by'imiryango bikomeye cyane, ibibazo by'ababyeyi, harimo bamwe ababyeyi babo batabana cyangwa n'ababana bakaba bafitanye ibibazo. Uwo mwana kazo tugenda tubona iyo umufashije agasubirayo, ariko iyo asubiyeyo agasubira mu muryango ufite bya bibazo bitari byabonerwa ibisubizo. Abo bana rimwe na rimwe dukunze kubona bagerayo nyine ubuzima bukongera bukabananira, kubera yuko n'ubundi cyatumye bajya mu muhanda kitigeze kibonerwa igisubizo. Ku kijyanye n'ikivugwa n'aba bana ndetse na bamwe mu babyeyi bavuga ko bakubitwa, yacyamaganiye kure nawe agaragaza yuko abyumva nk'uko abandi babyumva. Ntabwo ibyo ngibyo bibaho rwose, simbizi. Sinzi n'ubivuga niba ari nabyo, simbizi niba ari nabyo, kuko ukwiriye no kumenya ibyo byabaye ryari byo gukubitwa. Ntabwo nakubwira yuko igihe tumaze hariya nta kanimwe twari twabona y'umwana wakubise. Ntabwo bishoboka kiranazira, najya ngo mubwire yuko kizira. Ntabwo umurwayi yakubitwa ahubwo umurwayi aravura. Twebwe bariya rero tubafasha, tubafata nk'abarwayi. Icya kabiri, ibibazo baba barahuye nabyo ntabwo aribo babyiteye. Ibyinshi muri ibyo bibazo ni ibibazo bikomoka mu muryango. Ubwo se urumva aho kumufasha ni ukumuhumuriza ari byo akeneye, ahubwo wamukubita ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Kirazira iwacu mu bigo ngororamuco ubyumve gutyo kandi bikubwiye mu buryo bwumvikana, kirazira.
ni mu gihe uko bwije nuko bukeye akomeza kugenda agaragara bamwe mu bana bagenda bavuga ko bakubitwa muri ibi bigo by'igororamuco mu Rwanda ndetse n'ababyeyi babo bakabigaragaza gusa bamwe na bamwe bakaba bakuramo n'ubumuga gusa ntihagire igikorwa. Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uyu ni umubyeyi witwa Muziranenge yashutse mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza mu mudugudu wa Karama ukomeje gutabaza nyuma yaho umwana w'umuhungu witwa Gatoye Sumayire afashwe agatwarwa kwa Kabuga mu kwezi kwa gatanu nkuko asobanura uko byagenze kugira ngo uyu mwana w'umuhungu ashobore kuba yafatwa atwarwe. Ikibazo mfite ni cy'umwana wanjye bahohoteye bakamutwara bakamufunga ari umunyeshuri yitwa Sumayire Gatoye. Yatwa waziri iki ubwo byagenze gute? Umwana yagiye ahuruye mu bantu bari barimo gufata abacuruza ngo imoji. Hakaba hari umugabo twari duturanye witwa Jerome wacuruzaga ngo urumogi sinari mbizi. Ubwo noneho umwana Jerome aramuhamagara ati ngwino nkubwire. Amuhamagara ati ngwino nkubwire CID itimufata ngubwo bo bafitanye amabanga. Ibyo simbizi. Navuye ku kazi umuntu ahita bimbwira gutya ati umwana we baramujyanye. Ni kwa Kabuga niho ari. Ngiyeyo iminsi itatu umukobwa wanjye agiye iminsi ine. Bababwira ko bimeze gute? Nababaza nti bimeze gute ko umwana bamufunze mwamufunze ntazi icyo azira bimeze gute. Ngo umwana wawe ngo acuruza ibiyobyabwenge. Umwana y'imyaka 17 w'umunyeshuri acuruza ibiyobyabwenge gute atari mayibobo. Saa 12 umwana wanjye yabaga ari mu rugo nkamenya ngo nimba mvuye ku kazi. Arahita afata ibintu ateke nanjye nduhura ubwonko. Amaze igihe kingana gutafunzwe? Amaze agiye kumara mu amezi atatu ndumva amaze mwo amezi abiri n'icyo n'ibyumweru birahari bigiye gushira. Nta n'ibizamiye igeza akora. Ni nacyo kintu kiri kumubabaza rero kuko umwana wanjye ari umuhanga yigaga nta umva yakundaga ikintu kitwa umupira ishuri. Icyo kintu no muri karitsiye bababwira ko umwana wanjye akundaga umupira n'ishuri. Akomeza agaragaza ko nako atagize kugera ngo uyu muhungu ashobore kuba yarekurwa kugeza naho atanze amafaranga agera ku 2020 n'uwari wamwizeje ko agenda kumukura yo gusakuru bakaba yarategereje amaso akaba yareze mu kirere ndetse akagaragaza ko ibi yabikoze nyuma yo kuza gutereranwa n'inzego z'ibanze. Naragiye ndamubwira numva rero nta buhungiro ngiye umwana wanjye yigaga yari umunyeshuri. None mbabaru nsinyira igipapuro dere mutwara sibo yacyanditse abaturage basinyeho sinyira igipapuro njye kwizanira umwana. Arangije arambwira ngo ntago ngo najya gusinya ngo ibyo bipapuro ngo komanda ngo yaratubujije ngo gusinya ibipapuro. Nahaye umuntu amafaranga sina namuzi yewe yarambwiye ati mbabarira nimba umwana wafunze koko reka nshake uburyo namukuzanira. Nti mu 2020 ibyo byarapoteye yitwa kandi uwo wayahaye ntago muzi yakubwiye ko ajya kwa Kabuga kamugura ngo kwa agenda ngakabazana. Urumva ngaragenda ngakazana abana. Ikintu nkeka cyo kuba cyihisha inyuma cyo kuba atari yavayo ni umukuru mudugudu wacu. Niwe nkeka kubera yuko iyo aza kuza kuba arundi ukurikiranye ikibazo cy'umwana wanjye kandi azi imyitwarire ye aba yaravuze ati reka mukurikirane umwana atahe. Sibyo ariko we yagize gute yanciye intege zo kugira ngo umwana abone uko ataha. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Jean Sauveur imaze adusubiza mu magambo yagira ati wowe naze ku murenge none dukurikirane icyo kibazo tugiheho umurongo kandi kindi. Si uyu mubyeyi wenyine ugaragaje ko umwana we yatwaye kwa Kabuga mu gihe yari asanzwe n'umundi muri sosiyete afite imyitwarire myiza dore ko no mu minsi yashize nabwo akomeje kugenda hagaragara bamwe mu babyeyi bashyira amajwi yabejuru bagaragaza yuko abana babo batwarwa kwa Kabuga mu gihe basanzwe n'ubundi bafite imyitwarire myiza muri sosiyete. Wagerageza kubaza abashinzwe iki kigo cy'igororamuco bo bakakubwira yuko n'ubundi abana batwarwa kwa Kabuga baba barananiranye muri sosiyete ukaba wakibaza ku kwitana ba mwana hagati y'ababyeyi ndetse na leta icyaba kibyisha inyuma bikakuyobera. Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.